yagumye kutubwiriza kuva kuwa kane no kuwa gatanu no kuwa gatandatu nanone mwari mwabona indondoro yahiye indondoro yahiye uzuyikoraho gucya ikama isandara haleluya ko numva meze nk'indondoro yahiye ejo naratashe ndabanga reka ntahije kuryama mu nzu nijoro sinashe ariko mugenzi wanjye tubana yaraje ngo ashyike kuva kusogongeza saa munani natashe arambwira ngo wahumbye bwana sifiwe cyane haleluya navuze ngo ndongere nsenge duheze imana icyubahiro imana iduhe kuba mu buzima bwejejwe imana iduhe kumva imana imana iduhe kumva imana navuze ngo ndakora kuri umupasiteri kandi nizeye kuko hari imbaraga zikuvaho zikangeraho bwana sifiwe hari imbaraga hari imbaraga ayiwa izo hari imbaraga zigezeho kirambwira ngo umugore w'izaduka ngo umunwa w'umugore w'izaduka ngo niva ndende haleluya izaduka ntiba mu bagore gusa no mu bagabo irimo naje gusobanuza iryo jambo barambwira ngo izaduka mu yandi magambo ni umugore utunze umugabo utari uwe n'umugabo utunze umugore utari uwe vuga ngo akanwa kawe niba ndende kandi niba wayicukurira we wenyine gusa duheze imana icyubahiro uzayigwamo ikibaho unanyamaza kazi itayendereye ukinyamaza kazi itayendereye Amen, hallelujah. Don't deny, sir. Troja. Amazu komezu kagenda. Amazu komezu kagenda. Kamego ya. Uvunga watafura injire data winjire muzumba winjire muzumba bigize umutima uvunga gure sikoya gure data lebaya lebeli tanga la poti tremeriva elase lebeli tanga la poti leda la ya Yesu mana w'Imana watambire mwe amazo komeza utegeke tatora mwe ede la le tanda la koti tremerga la sosso per tutta sherega kamanda turaki yes yawa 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 dala tanda tanda ugize neza wa mana we asani kukutunejeje asani kukutukuye muri kurusha wanone wa mana we asani kukugize neza wa mana we ni kuko imana mbonye ko abantu bazopfa kabisa ariko nta kibazo ubona apfa nyine kuko bibiri zivuga ngo bapfa ngo bazapfira muri kirisitu nubwo dupfa dupfira muri kirisitu kandi nubwo tubayeho tubaye kuri kirisitu duhaze imana icyubahiro haleluya haleluya imana ibahe umugisha ariko abantu batazabanezerwa abantu batanezerwa mufite kerori haleluya amen
هللويا آمين هللويا هللويا آمين natekereje ivensi mwe ndirimbo yo gushimira solo mighty aravuga ngo hazaba umunsi ushimwe mu ijuru ngo yasubwa zamanuka n'ubwiza bwe haleluya kubera mwene data pasteur yigishije kwezwa ndavuga ngo nubwo bigoye ariko uwo munsi uzawugera haleluya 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 reka dutange haleluya gusa Hallelujah.